Imana ishimwe rero yuko yemeye ko umwana agenda ariko umubyeyi we ari we nyina agasigara kubera ko byari bikomeye cyane kumara iminsi itatu umwana arapfiriye mu nda Kudatero waraturinze turabigushimiye nubwo satani bitamuje kwigaragambya ariko turagushimye ko abaye mu ruhande rwacu none tugeze mu mwanya mwiza rwo kwaduherekeje uyu mwana batatu rakwinze ngo ubane natwe aka kanya turi kumwe ahangaha ubane natwe iminota yose turi bumara ahangaha ukomeze ube mu ruhande rwacu utubungabungira umutekano uyu muhango tugiye kuba turimo uyoborwe nawe ngaho ubane natwe rero kandi ubwo turi busoze tugatandukana turi amahoro tugakomeza kuguhimbaza nuko twambaye twizeye kubikoze mu izina rya Umwami wacu ndagira ngo nongere kubwira umuryango wa Ezekiel nkubwira ngo nukomere ndetse n'inshuti n'abavandimwe ndetse n'itorero muri rusange ribuze umukozi yari kuzaba umukozi w'itorero ariko Imana yamusaruye kugira ngo ijye kumuha imirimo y'abera rero nimukomere ndagira ngo n'ubundi ntabwo tuza gufata umwanya munini turifashishije ijambo ry'Imana kuko yari nk'umuntu mukuru dukora ibyo bita ivugabutumwa rirambuye ariko n'irivugabutumwa ry'umwana rifite icyo risobanuye rifite icyo bivuze agiye isi atarayibona ariko yayibagamo agiye atarabona imiruho n'imihati ariko Imana buriya yarebye isanga hari icyerekezo kiri imbere Imana irabangureka sarure imbuto zange zireze kuko Imana nayo twe dushobora kubona yarakiri muto ariko Imana nayo ikabibona igihe cyari kigeze ndagira ngo n'ubundi dusome ijambo ry'Imana twakwifashe igitabo cy'itangiriro ntabwo ndibuze kujya gusoma ariko muriuka twibukiranyije muziko Imana yaremye umuntu imaze kurema ibi byose ikoresha ijambo ryayo iri mu muntu iravuga ngo tureme umuntu mu ishusho yacu Imana iri mu muntu ntiyagira ukubaza ngo usa nande uyu mubwira ngo usa n'Imana hariho babaza ko bangusa na papa usa na mama ariko turi mu ishusho y'Imana imuhumekera umwuka wayo w'ubugingo ubugingo buzima umuntu abaho Imana imuha ubutware Imana imuha ubushobozi inamubwira ngo ibintu byose ubitegeke kandi ubyite amazina imwereka imbuto imwereka ibyiza byari ku isi ariko imwereka igiti kiri hagati mu ngobyi ya Edeni kimenyesha ikiza n'ikibi Imana iramubwira ngo nuramukuriye kuri kiriya giti rero no gupfa uzapfa umuntu yatekereje nk'umuntu uko nawe watekereza ko yari atarabona umuntu wapfuye ariko urwo rupfu Imana yavugaga rwari ruri hehe umwana w'umuntu rero kubera ko atumva n'Imana yavuze ngo umwuka we ntuzakomeza kuruhanya n'umwana w'umuntu
se kibero satana araza uzabisoma mu gitabo cy'itangiriro uhere mu bice bibiri kugeza mu bice bitatu uzasanga harimo inkomoko y'icyaha kandi cyaha ni rwo rupfu kuko umuntu ntiyumviye imana akora ibyo imana yamubujije urupfu rutangira kwinjira iwe mu rugo naje gutekereza mama kuki adamu atari wapfuye ndabona ngo abana bajya babera ibitambo ababyeyi muziko kayini n'abiri bavaga indimwe nibo bibiri bari bafite kayini yica murumuna we urupfu rutangira kwinjira mu isi gutyo ariko kuko imana yakunze abari mu isi cyane ubundi umuntu yapfaga urupfu akajya kuzimu aho satani yafungiraga abakiranutsi bakira ariko urukundo rw'imana rutuma imana itanga igitambo mu itangiriro ubona ko umuntu amaze gukora icyaha yambaye ubusa imana iramwambika imana iragukunda imana iradukunda nubwo tutajya twubahiriza ibyo ishaka yica inyamaswa iramwambika arambara ariko urupfu rurakomeza rutwara abantu iyo uhere mu itangiriro ukagera ukurangiza isezerano rya kera usanga urupfu rwari rwaramaze abantu bagerageza gushaka ibitambo bakagerageza gushaka kwigura ariko biranga ariko urukundo rw'imana imana iratekereza isanga ari ngombwa ari kugira ngo icungure ubugingo bwacu twe turiho rero turiho kubwa imbabazi z'imana dushimiye imana rero kuko yakiriye uyu mwana wari ukiri muto akiri mu nda ya nyina buriya yavuganaga nawe baganiraga umubyeyi n'umwana burya bagirana ibyo bita guhuza amajwi cyangwa communication ibyo byose rero imana yarabyanditse reka dusome ijambo ry'imana mudusanga mu byakozwe mu byahishuriye Yohana ibice 14 umurongo wa 13 numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti andika uti uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu umwuka nawe aravuga ati ye ngo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikira imana ishimwe hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami ariko n'abapfa bapfiriye mu byaha ntabwo mwumvise amakuru y'umugabo hariya se nyabugogo yowe niba wavuze ngo kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka aba bantu bari gukinisha ibyaha uyu ntabwo twiba tumuvugaho ariko ndagira ngo nkubwire wowe nange uri aha ngaha umenye ngo iherezo rya byose riri bugufi yarize numvise ngo yari metere niba ari metere wa hehe tegeze ku muntu umugabo kugira ngo ajye hejuru y'inzu muri etaje ya kangahe yijugunye shitani yari kwica abantu buhoro buhoro ariko imbabazi z'imana ziracyariho hahirwa abapfa bapfiriye umwami umwuka nawe arabihamya uyu ni umugeni wa kristo wowe wamaze kugera mu ijuru ahubwo ndagira ngo mbabwire mwebwe nanjye nibwira n'ababyeyi b'uyu mwana niba hazabaho umuzuko niba hazabaho ijwi rizakingura ibituro ese muriteguye turiteguye kuzakirwa niba uzatwakira umunambasaderi ugiye mu ijuru uzakira abantu bazava mu isi hunga icyaha rero udapfa icyaha ni rwo rupfu ariko ndagira ngo nkubwire ngo ibyo urimo none umunsi w'ejo si uwawe umunsi wawe ni uyu munsi imana yaje kutwigishiriza kuri uyu mwana ntago isi iyi mihati n'imiruho ntayo yigeze imugeraho yenda ashobora kuba yanayihuriye nayo imbere mu nda ya mama w'umubyara ariko yari atarabona uyu muruho turushye muri iyi minsi yesu arahamagarira abarushye n'abaremereye ngo amusange abaruhure ukeneye kuruhuka ibyaha imyaka umaze ubibamo ubanza uba ari inyungu wakuyemo ariko muri yesu harimo ubugingo harimo n'amahoro dusome urwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike hanyuma dusenge ndagira ngo dufatanye dusenge ariko nawe wisengere uze kubaza imana uti mana nkora iki kugira ngo nanjye mbabarirwe ibyaha urwandiko rwa mbere bice 5:4 turahera ku murongo wa 13 tugeze hariya hepfo ku murongo wa 18 hanyuma dusenge navuze ngo ntabwo nje kwigisha ahubwo twaje kwiga iri ni isomo kuko ibyo twibwira si iby'imana yibwira nk'ababyeyi b'uyu mwana bari bateguye ibintu byinshi ntashobora kuvuga bazi bo
imiryango yari itegereje, ariko Imana iturusha imbaraga. Izi ni imbaraga z'Imana ziba zakoze ibi. Ijambo ry'Imana rivuga ngo iki? Kugaruka kwa Kristo n'umuzuko w'abapfuye. Ariko bene data, ntidushaka ko mutamenya ibyo basinziriye. Mutababara nk'abandi badafite ibyiringiro. Ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. N'uyu mwana azaza. Iki ni cyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu, yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye. Kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru, arangurura ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe bazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyanane nabo tuzamurwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Nuko mumaranishe imibabaro kubwirana ayo magambo mwakirije ijambo ry'Imana. Nimukomere, nimushikame. Niba impanda y'umwami Yesu n'impanda y'Imana n'iy'amarayika izavuga ukiriho, ese uzasangwa uri mu biki? Uzasanga ukora iki? Ejo bundi COVID iza itera abantu batangiye ugiye kwegera akabona ari urupfu, uwuvugishije akavuga ati ntunyanduze, kubera ko abantu bakunze kubaho ariko ntako bakunze gukiranuka, kandi ubuzima Imana ibufite mu kiganza cyayo. Imana ibafashe rero, kandi Imana ikorera hose. Imana irashaka gutabara ubugingo bwawe n'ubwanjye. Ndagira ngo dusenge Imana. Hari igihe tujya tugera nka kwirimbi nkavuga ngo ariko wowe wakwihana, ariko twiyiniye tukisuzuma ntitwagibweho n'urubanza. Ubu si ibyaha byawe ntubizi, aho waraye ntuhazi, ibyo uri gutekereza ntubizi, imigambi yawe ntuyizi. Ijambo ry'Imana riragira ngo rigukebure, ridukebure, ryongere tugarure mu murongo Imana ishaka. Ese kwiba abantu bayo ko ari icyaha? Gusambana se bayo ko ari icyaha? Ubugome se abantu bayo ko ari icyaha? Ariko ndagira ngo umutima wibuye Yesu ajya gukuramo agashyiramo umutima woroshye w'imbabazi, urukundo, kwihangana no kugira neza n'ibindi. Imana yacu, Data wa twese, Imana nyir'ububasha, Imana nyir'ubushobozi, Imana yatanze umwana wayo ariryo gitambo gihoraho, turagushimiye ku bw'uyu mwana washimye ku gucyura, kuko iyi si uzi iby'ejo hazaza twe ntacyo tuzi, kandi ufite n'umugambi mwiza wo kugira ngo ujye gutegura ubwami bwo mu ijuru. Turagushimiye rero kuko ari wowe usubiza intege nke mu bugingo bw'abananiwe. Dukomeje gusengera buri muntu wese wumva akeneye gukiranuka kugira ngo ku munsi w'umuzuko cyangwa umunsi w'impanda nawe azabonane n'Imana. Urakoze kuko imbabazi zawe zihoraho iteka. Nta cyaha na kimwe utababarira. Waravuze ngo n'uwo byaba bitukura tukutuku ujye wihindura umwere bwasa na shereje. Ubabarire buri muntu wese wari ufite imigambi mibi, kuko tuvuye aha tugenda nta uzi ko ari bugere yajya, ariko ubugingo bwacu tubushyize mu maboko yawe. Ufashe uyu muryango wabuze umwana, umufashe ukomeze, uhumurize, kandi ubasubizemo ibyiringiro, kuko kwihangana gutera kunesha. Urakoze, turagushimiye, kandi ukomeze udufashe uyu mwanya tugiye gukomeza uyu muhango wera, twururusa uyu mubiri w'umwana wacu. Umwuka w'Imana akomeza abane natwe, kandi ukomeze udufashe tugirire neza. Tugushimiye ko wumvise, kandi ukaba ugiye gukora ibyo ushaka mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Bafashe indirimbo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana yafashe umukungugu irawubumbabumba, irangije ihumekera umwuka wayo w'ubugingo, ubugingo buba buzima, umuntu aba muzima, umuntu atangira gushima, atangira gukora. Ariko igihe kigeze umuntu arapfa, apfuye, umwuka usubira kwa nyirawo, kwa utanze,
umubiri ari bwo butaka usubira mu butaka nkuko buri muntu wese yavuye mu butaka umwuka ukava ku Mana igihe yo kigeze ubutaka busubira mu butaka umwuka ugasubira kuwa utanze natwe rero uyu mwanya uyu mwana wacu nkuko twa dushimye kubana nawe ubugingo bwasubiye ku Mana nyiri ubugingo ko Yesu yaravuze ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo natwe rero tuje guherekeza cyangwa se gusubiza ubutaka mu butaka nkuko ijambo ry'Imana rivuga turamuherekeje natwe mu izina ry'Imana data wa twese no mu izina ry'umwana n'umwuka wera amen ubwo ndagira ngo imiryango ababyeyi be nabo sinzi icyo bari bukoreshe nyine nakoresheje ibyo numvaga ngomba gukoresha niba baza kubahereza igitiyo mugashyiraho niba mushyiraho indabo nabyo ni byiza Iteka mwijuru bidutera umunezero bikatwishimisha n'isi umushyitsi seza ihoramo ahubwo ndi mu rugendo na mwijuru sindu mushyitsi sinza ihoramo ahubwo ndi mu rugendo runjya na mwijuru urugo rw'Imana ajya runyereka rurora runyegereye nshuriye bituma nifuza cyane kugerayo niho mwandu Imana Yerusalemu sha bitu manifuza cyane kugerayo niho mwandu w'Imana Yerusalemu sha Pawulo yaravuze ati tuzabana iteka ryose n'Imana niko tubisaba iryo sezerano uremeshereje yubane no muri iyi si uhora undengera iryo sezerano uremereze yubane no muri iyi si uhora undengera nungenza nunge zurcho mwami tuzahurira yo kuri wa mugezi mwiza mbe yo kugingo tuzasenga n'uwiteka tuyisi Yose.
dufatanye mwembe. Murakoze. Shimiye Imana ishobora byose. Kariyo igira ikirema yarangiza ikagikomeza. Twebwe nk'abana b'abantu turatungurwa, ariko Imana yo ntabwo igitungurwa. Ibi ni bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko uyu munsi natwe tuzirirwa mu isi, ariko ejo ntituyiraremo. Imana ishimwe rero yuko yemeye ko umwana agenda, ariko umubyeyi we ari we nyina agasigara, kubera ko byari bikomeye cyane. Kumara iminsi itatu umwana arapfiriye mu nda, umubyeyi wiwe akaba ari muzima, ni ishimwe rikomeye. Ibyo ngibyo rero mbishimiye Imana ishobora byose, yuko ariyo yabikoze. Kandi nshimiye n'Imana yuko ubu ari ubwa kabiri dushyingiye ijuru. Nshimiye namwe mwadufashije mukaza mukadutabara. Namwe Imana ibahe umugisha ibirenze ibyo. Kambibutse ko twese tuzahurira mu ijuru. Twaje mu kiriyo cy'uyu mwana, ariko buri wese yitekerezeho, abe ngo kari uyu mwana ugiye ejo ninde, ejo ninde. Hanyuma narangiza bimutere guhindukirira Imana ishobora byose, amenye yuko mu isi atari iwacu. Kuko nshingiye ku bimenyetso ejo twari dufite, ntabwo nari nzi ko uyu munsi ndi we ndi ku kiriyo. Ntabwo nari nzi ko uyu munsi ndi we napfushije. Ariko Imana iri mu ijuru yari yarabiteguye kandi bizi neza. Rero Imana ihe umugisha buri muntu wese mu cyiciro cye aherereyemo, n'umutima w'urukundo mwagize. Ndabashimiye kandi nshimira n'itorero muri rusange ryadushyigikiye, na pasiteri ndamushimiye. Mwese mwese mwiyumve ko mbashimiye, n'abahanzi bagenzi banjye baje kunshyigikira, n'ab'Imana ibahe umugisha. Murakoze. Reka dusenge rero, hanyuma dusabe umugisha kuri buri muntu wese. Imana yacu, uri Imana ireba, uri Imana itagira ikinanira, kandi iyo ugiye gukora ntawe ugisha inama. Yiza ko babanza kutugisha inama hari ibyo twajya tukwangira, tugahakana, tukagirana nawe urubanza. Kuko uri umutware rero, umutware ntategekwa n'abategeka. Tugushimiye ko ucyuye umwana, ukaba udusize kuri iyi si. Twe turacyahari, umunsi wacu ni wowe ufite mu kuboko. Ariko turaha rero dusabye umugisha kuri buri muntu wese wabonetse aha ngaha. Abitanze bagatanga igihe cyabo ubaha umugisha. Kandi usabye ubutabazi bw'ijuru kuri uyu muryango, kugira ngo ugire ikintu bakorera ubaremere andi mateka mashyashya. Umugisha rero buri muntu wese, kandi ukomeze we mu ruhande rwacu. Twe turagiye wobera hose icyarimwe. Uyu mwana wacu tumusize aha, usigaranye nawe. Jyana natwe rero, kandi ukomeze uhumurize imitima ibabaye. Turagushimiye ko wumvise, kandi ukaba ugiye gukora ibyo ushaka mu izina rya Yesu Kristo. Amen.